Bafana bacu beza dukunda cyane rwose, uyu munsi tubazaniye inkuru mbi pe. Harya ni iyihe, sister, nyibutse? Ni uko umufana Ndayibutse, wowe byihorere. Karyarwa wanyu mwakundaga cyane, tubabajwe no kubamenyesha ko yapfuye rwose. Ikibabaje kurushaho, noneho apfuye mu gihe kibi. Amafaranga yose twarayakoresheje dusebura iminsi mikuru, ubu noneho twabuze naho kumugurira isanduku. Rwose mugize neza mwadufasha mukaduha nk'inkunga yo kumugurira isanduku. Ni ukuri yapfuye kandi byatubabaje pe, agahinda kavuga ku mutima imbere. Rwose biratubabaje mbese kuba turi kubabwira ibi ngibi, ariko nta kundi byagenze. Karyarugo wacu pe, twagukundaga, ariko nubwo wapfuye uzagira iruhuko ridashira aheza mu ijuru, tuzahurirayo. Ari bubobo. Bye bye, bakunzi bacu rwose, kandi turabakunda cyane. Mercy of Jesus! Be juju be that. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa. Napfuye? Iyo mwifata mukagendera mukabeshya abafana banjye ngo ngewe napfuye kandi nyiriho, nta nubwo neze no gupfa, nta soni muba mufite? Nabajije ngo ngewe napfuye? Nyine ibyo twabwiraga abafana, reka nkubwize ukuri, Karyarugo, ntabwo nyine wapfuye bya nyabyo. Twagira tubamenyesha ko wapfuye uhagaze. Katonda wanjye. Rata we mukunzi wanjye, mufana wanjye, niba unkunda kora sub. Oya rata, abafana bacu beza, niba mukunda imikino yacu, comedy zacu, mukore subscribe na like na comment. Turabakunda cyane. Arakandi nanibagiwe. Wowe ziba. Katonda wanjye.